Pastor tuvuye mu rubanza aho Prince Kid akomeje gufungwa nyuma yuko hari abatangabuhamya yenda batanavuga ntabwo twabisobanukiwe neza ubwambere rubanza tubwire byakiriye gute kuba giye gukomeza gufunga rubanza rukazasubukurwa mu kwezi kwa 11 murakoze cyane sindi buvuge ngo canye ngo televiziyo ni kuko ndabona muri benshi cyane ariko ikigaragara reka mbaze senga imana kwanza kuko ibi bintu mu rukerera rw'uyu munsi nagize gutya ngiye kubona mbona mwiyerekwa mbona president wa republika akura amapingu kurisha imwe diedona Alias Preskid icyo bisobanuye abantu batagira ngo ni president wa republika Paul Kagame nyirizina anabonye ariwe mwisimwuka namubonye mwiyerekwa mubona akura amapingu kuri Preskid aravuga ngo Preskid nibakubohore icyo bishatse kuvuga iki rero ntabwo byagaragazaga president nyirizina ahubwo bisobanuye ko imana yari kumwe na Preskid kuko mu buhanuzi president w'igihugu abahagarariye imana mu gihugu rero icyo na icyo mbibonyemo kurukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rushishoza runitegereza neza rudaca ku ruhande ibyo bavuga ngo ikimenya nengo kubera ngo kugira gute mbonye kurukiko rutabera gute ubonye ko rutabera impamvu mbonye ko urukiko urukiko rwa Nyarugenge rushishoza nuko hari ibimenyetso nuko hari abatangabuhamya murabona hari amakode ageze kurane ni sinzi niba mwabikurikiranye neza kode asenye mwumvise ubwo ni abantu bane ubwo na abatangabuhamya bane batagaragaza amazina rero urabona umucamanza asomye kode iya mbere iya kabiri iya gatatu ine iya kane noneho agaragaza ibyaha ubushinjacyaha bushinja Ishimwe Diedona Alias Preskid noneho hagaragara abatangabuhamya b'amakodane urukiko umucamanza avuze yuko basanze ibwo buhamya budahagije sinzi niba namwe ariko mwabyumvise urukiko rusanze ubwo buhamya abo batangabuhamya ibyo bavuze bidahagije bityo avuga ko ku itariki 15 z'ukwa 11 ubu nuko kwezi ejo bundi nabwo zaba ndi hano zagaruka kandi ni ingaruka nubwino bukomeye cyane avuza yuko 15 z'ukwa 11 ari isambiriza mu gitondo urubanza ruzaburanishwa kuri Skype kandi nanone mu muhezo siko nabyumvise ahubwo icyo nasaba ariko Prince Kid cyo azaba yaje abatangabuhamya nibo bazaba badahari abatangabuhamya ni kuri Skype ariko Prince Kid urukiko ruvuze yuko rutegetse ko bazamuzana gereza amageragere izamuzana kandi nawe akagira ibyo avuga kuri ubwo buhamya bushya buzaba butangwa aha rero icyo ndakuvuga ni igiki u Rwanda ni igihugu kigendera ku mategeko nkuko nyakwa perezida wa Repubulika wacu Paul Kagame yabivuze ari mu nama y'umuryango RPF ku rwego rw'igihugu yavuze ko u Rwanda ari igihugu kigendera ku mategeko kandi uko yabivuze niko tubyemera kandi n'ijisho rirebera umunyarwanda wese rero nongere nsabe kurwanjye ruhande kuko mbanje gushimira urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge kuri iki cyemezo kuko iyo baza gusoma ngo Preskid ngo urukiko rusanze agomba gukatirwa imyaka iniye aha ntabwo twari kuba tunezerewe none kuba rusanze hari ibindi bimenyetso bikenewe aha rero niho nkurisha po urukiko rwa Nyarugenge rwisumbuye ntavuga nti rero sasa abarundi bacu mugari mu cyarwanda ngo nta murwara n'ikinono niba ari nta rwara n'ikinono rero Preskid ni umusore aracyari umusore nabandi nabo twumva ni abakobwa ariko nta muntu ugemvuze izina nta muntu ushaka kuvuga izina hano ibyo ni ibyanyu nk'abanyamakuru oyage ntabo nzi ntabo mvuze izina nzi kode nimero imwe nimero kabiri nimero gatatu nimero kane abo ni abatangabuhamya batazwi ashobora kuba abo bazwi rero mwebwe mugende mwisesengura ubwanyu ku giti cyanyu ariko gihabo ngabo simbazi ahubwo ngiye icyo mvuga abo batangabuhamya batazwi b'amakode urukiko rugaragaje ko ibimenyetso bidahagije bityo hakaba hakenewe kuzaburanira kuri Skype abo ngabo rero bandi ibyo bimenyetso bindi bikaza rero ngiye sinza abatangabuhamya ariko icyo ntangaza ni kimwe nyuma yuko biragaragara yuko
iki gitabo nk'uko bibiri igira ibitabo bibiri isezerano rya kera n'isezerano rishyashya biraga mu isezerano ninjiye mu isezerano rishyashya mvuye mu rya kera hari hari habahanuzi mu isezerano rishyashya Yesu aravuga ngo ntiyaje gukuraho amategeko cyangwa ibyahanuwe ahubwo yaje kuyakomeza nange ndatangaza ngo nyuma y'uru rubanza nyuma y'isomwa ryarwo nirumara kuburana Preskid azahita ataha ariko birumvikana n'ubundi ko atazagumamo ubuzima bwe bwose oya ibyo ngibyo ibyo murabivuga nk'abanyamakuru mu bivuze nk'abanyamakuru ushingira ku kivuga kazi ariko jewe nshingiye kuko basomye urubanza numva afite ibineza neza byo mu mutima yuko nyuma y'itariki ya 15 mu isoma ry'urwo rubanza uwiteka zitamura agakora igitangaza oya tubwire ni nyuma y'iyo tariki cyangwa ni kuri iyo tariki oya kuri iyo tariki urumva n'ukuburana cumi na gatandatu so bavuze bazarusoma niho bazarusoma cumi na gatanu niho bazumvwa abandi batangabuhamya nukomeza kubura hanyuma mu bitangaza by'Uwiteka yahindura amategeko Uwiteka amategeko ashyirwaho n'abantu urabyemera neza Bibiliya iravuga ngo twebwe ntabwo twiringira abantu twebwe nk'umuyobokamana twiringira Imana ntabwo twiringira abantu kuko uramutse wiringiye umuntu n'umwana w'umuntu Yuda yagambaniye Yesu kandi Yesu yicanaga na Yuda yari ashinzwe kubika amafaranga y'abigishwa rero umuntu ni umuntu ariko Imana yo ni Imana mwebwe mureba abantu ariko jyewe ndareba Imana Bibiliya ivuga neza muri Yesaya kabiri umurongo wa 22 haravuga ngo urinde we wiringira umwana w'umuntu uva usohora umwuka mu mazuru rero jyewe niringiye Imana ntabwo niringiye umuntu icyo niringira cyo ni kimwe Imana ikoresha umunyamategeko akinjira mu itegeko agasesengura itegeko akarivugurura akongera akaricurana neza akongera nk'uko urukiko rwa Nyarugenge rwitegereje rukavuga ngo ibi ntabwo bihagije turashaka ibindi bimenyetso kuri 15 hongere haburanwa urubanza Pastor ngarutse nyuma gatoya hari inzozi waraye urose ninjoro yego urazihuza gute n'irisubikwa ry'uru rubanza uburyo nzihuza buriya rero iyo urose ubona perezida mu maso yawe mu nzozi ukabona perezida wa Repubulika w'igihugu icyo ari cyo cyose uba wagenderewe n'Imana rero Imana iri muri uru rubanza rwa Preskide ishimwe Diedona kuba narose perezida wa Repubulika avuga ngo Preski nibagufungure ijambo bishatse kuvuga ko na n'uyu munsi wa none urubanza rubaye nk'urusubikwa umunsi azongera kuburana bakongera kurusoma hazasomwa urubanza ruvuga ngo bohoka utaye ariko pastor hari n'abashobora kuvuga yuko aba batangabuhamya abahawe code z'ibanga mu rwego rw'umutekano wabo n'abatanze ikirego ku ruhande rw'ubushinjacyaha nanone abari kuvugwa mu gutanga ikirego nabo baba barahohotewe bahawe ubutabera nabwo Imana yabakoze akazi igomba gukora iyo urabyumva gute tutagendeye ku ruhande rwo kuvuga ngo Preskid agomba gutaha umva rero mbaza nkubwira nta ibyifuzo by'ubushinjacyaha byose ntabwo ari kubyubahirizwa mu rukiko ndimbati yari yakatiwe imyaka 20 ingahe n'itanu bamuhurikiye yari yasabwe imyaka ingahe yari yasabwe 20 n'ubushinjacyaha urukiko rwemeza ko rumuhamye imyaka 4 nubwo tutaramenya ibyakurikiye mu nyuma azajurira okay ni byiza rero kuba ndimbati yarakatiwe yari yarasabwe 25 urukiko rwa Nyarugenge nabwo nirwo rwamurekuye rukemeza yuko nta cyaha rumusanzeho rero Imana ishoboye byose ishobora no kugendera kuri Preskid n'ubundi urukiko rugasuzuma rugasanga ibimenyetso byatanzwe bidafite igihamya ariko pastor uri gushidikanya ntabwo ngo Imana ishobora bishoboka kandi uravuze ngo narose banza wumve ibyo kurota ibyo kuba narose bitandukanye no kubahiriza itegeko jyewe reka none uvuge ku bijyanye n'amategeko y'u Rwanda ibyo ndeba perezida Repubulika yaravuze ngo iki ni igihugu kigendera ku mategeko ari nayo mpamvu umucamanza afashe umwanzuro wo gusubika urubanza kugira ngo hagaragare ibindi bimenyetso simusiga bitandukanye n'iby'amakode yatanzwe araho bihuriye se ibya perezida yavuze n'ibyo mu rukiko araho bihuriye yavuze ngo ni igihugu kigendera ku mategeko niyo mpamvu abacamanza bubahiriza amategeko yaba yivanze mu butabera perezida wa Repubulika ntabwo yivanga mu butabera kuko niwe uhagarariye igihugu imbere y'amategeko y'isi icya kabiri niwe urinda ubusugire bw'igihugu rero ibyo byose nta kibi Imana itakizi nk'uko nta kintu kiba mu isi Imana itakizi niko na perezida wa Repubulika ikintu cyose kigomba kuba mu gihugu agifitemo uruhare iyo avuze ngo ni igihugu kigendera ku mategeko ba abanyamategeko bayoborwa na sitati y'u Rwanda ariyo tegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda uragira uti byanga bikunda nyuma yuko basoma urubanza ndi kubona
ishimwe Dieudonné agomba guhita ataha hanyuma aba batangabuhamya abandi bategerejwe ku ya 15 z'ukwa 11 bo baje ubuhamya bwabo bagahabwa agaciro n'urukiko bagasanga ibyaha birahama ishimwe Dieudonné iriya myaka twe turi gupropoza ko yajya munsi cyangwa kanataha mwe mura proposing ngahe biri kuvuga tugende nyine ku itegeko cy'itegeko rya garagara uri kuvuga ati yahita ataha ubushinjacyaha bwahariye bwasabye 16 n'igaho ni 16 iyo ihise ubwo butangabuhamya abo buhamye butanzwe hanyuma bikagaragaza ko koko agomba gufungwa imana yari gutengushye cyangwa wabo umva nkubwire wa munyamakuru we rero imana si umuntu ngo ibeshye kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze ibyo yavuze no kubikora izabikora imana irinda ijambo ryayo kugira ngo irisohoze iririnda ibihe nibi ndabona muri abanyamakuru murarenga 10 muri hano murarenga 10 za mikoro zimwe nubwo ntanazifite ariko imana irinda ijambo ryayo kugira ngo irisohoze iyo usomye ibyakoze numa 12 umurongo wa mbere tuhasanga umugabo witwa Petero wari ufunze bibiri yavuga ngo abitorero barasenga muri kwa gusenga kwa bitorero marayika w'imana aragenda sohora Petero amukura mu nzu ye imboke abukura muri gereza rero imana ishobora byose izakora no mu mucamanza kwifuza kumushinjacyaha ntabwo ariko gusohoza kumucamanza ariko kumusura Ruko kumusoro ryari kwa gahunda iyo kongera wende Oya nejo ejo si kwa gatatu se nejo nzajyayo Ari cyo mwavuganye wibuka wabwira abanyarwanda icyo twavuganye na preside namusuye yambwiye yuko yiringiye ubutabera bw'u Rwanda kandi mu byukuri nkuko yabivuze nawe nanjye niko ndimo ndabibona kuko urabona iyabo ubutabera bw'u Rwanda bwacaga ku ruhande itegeko babahise basoma urubanza bakavuga ngo urukiko rwanzuye ko preside afungwa cyangwa afungurwa ariko kubera yuko urukiko rwabonye ko hari ibimenyetso bituzuye neza nkuko ubushinjacyaha bwagaragazaga ibirego rero niyo mpamvu tuvuga ngo ubutabera bw'u Rwanda nibwubahwe kandi Imana ikomeze irinde abacama anza kuri uyu munsi wo kuburana kwa preside no kumva batangabuhamye kuri 15 nyuma yo gusoma urubanza nubundi imana izakoresha ubucamanza bw'u Rwanda urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge uyu musore w'imana tahe ajye gushaka dore ko ntanu umugore agira ntanu umwana agira abadukurikiye bati muri gufomboza ati abahanuzi nyuma yuko bavuze kubyandimba ati bikaba agataha ati bari no kugerageza kubya preside ngijambo ri mu magambo make cyangwa se mu magambo ahinye n'icyo ugiye kubwira abahanuzi ture cyo by'amategeko n'umuhanuzi noneho nicyo giye kubwira abanyarwanda bagiye kwitega nkuko hari byo biteze kubyandimba ati bigaho nuko mwari mwavuze ko agiye gutaha Prince Kid twitega iki mwishwe by'umuhanuzi baca umugani w'ikinyarwanda ngo sindi akaba yari ya kandi kuri Prince Kid twitege ubutabera nababwiye ngo twitege ubutabera bw'igihugu twitege n'ubutabera bw'Imana icyo nzi cyo ni kimwe nuko Prince Kid arabavuga ko bahohotewe ubutabera buhari kugira ngo bubarenganure ari preske ushobora gusangana preskide nawe arimo ararengana byose birashoboka rero ibyo byose tubiharira imana n'amategeko y'inyuguti za Repubulika y'u Rwanda.